Selector Mike. Okay, none munyemerere mu magara nyampinga wacu hamwe na mugenzi we kugira ngo bamfashe mu gutanga ibihembo kuri abo basore babiri nk'uko ari babiri. Abasore, mubaze muze imbere yanjye, man. Tubanze twige amafoto, twige amafoto. Buriya turi abasitari ya. Mubaze mutuwe ku mashi, mubaze mutuwe ku mashi, amashi aho ngaho, amashi aho ngaho. Yeah man, yeah man. Twese twambaye, ariko wallahi ubusitari buraryoha. Mubaze mubambere ku mashi, amashi, amashi, turi kumwe nabo. Yeah, okay, naribi na nyampinga yahageze. Okay, ibihembo ni ibyanyu, mikoro ni iyanjye. Alright, hariya witwa nde? Munyemana Fisi. Ukaba witwa koko? Ego, ego, ego ko yego, mubaze mumumbere ku mashi menshi cyane. Aha. Ukomeye cyane batanga amamodoka muri turi imyaka myinshi. Hari ikindi gihembo ukenera? Vuga, vuga, nta kibazo. Hano uri muri Skol. Niba hari ikindi gihembo ushaka, tubwire ngo ye banasita, ushaka ikinyongezo mw'iki n'iki, nta kibazo. Shaka jus iri muri gourde. Jus ya Panaché iri muri gourde. Okay, jya kuyireba hariya muri VIP, kuko ahangange ntayo ngira. Jani, vuga ikindi. Lunettes ntazo ufite, ntazo ndi urazifite na ushaka iki? Wumva, vuga ikindi kitari gourde. Shaka na lunettes. Lunettes zizane vuba vuba. Njye buriya nta kibazo, nta kibazo. Buriya umukiriya muri Skol ni umwami. Mubaze mumere ku mashyi menshi cyane. Okay, none ubu ngubu reka twakire nyampinga nanone. Nyampinga agiye azi azamuke. Reka twakire nyampinga nanone adufatire igare. Igare ryacu rishyira ahangaha. Nyampinga agomba kuritwara gake gake kugira ngo arigeze imbere y'umufana wa Skol. Aha, aya mafoto nyampinga ntabwo agomba kuburamo. Mumamere ku mashyi menshi cyane. Amashyi, amashyi kuri umusore, amashyi kuri umusore, amashyi kuri umusore ubashe kwitomorera igare rya Skol. Akaba ebana abyitwayemo neza, anyonze akoresheje ingufu nyinshi cyane, imyuka myinshi cyane, kugira ngo abashe kugira gute kurusha bagenzi be. Mumumere ku mashyi menshi cyane, amashyi menshi cyane. Okay papa, tubwire nk'uko byagenze. Uguze amacupa angahe, ku mafaranga angahe, wiyandikishije gute, utangira irushanwa gute, urisheje gute, Skol ibyiza byayo ni ibihe? Byose bitubwire n'uburyo wishimyemo. Igihe cya mbere ndabanza gushimira Skol, kuko ibi byose ni ibitugejejeho. Ewana, naguze amacupa abiri y'1000. Ewana, ndishimye cyane, nakoresheje n'imbaraga nyinshi, ariko ntacyo, ni irushanwa niko bigenda tu. Ariko ndishimye, ewana, n'abafana bose ba Skol ndishimye. Abashuti bawe bagiriye inama, abashuti bagenzi bawe wabagiriye inama? Abashuti banjye ndabagana, ewana, ndabagana naho kuza kwibuka Skol, nawe akazabasha gukuraho ibihembo mu mwaka utaha, nabyo ewana byaba byiza cyane. Okay, none wowe wemere turye amafoto. Nyampinga, ngwino. Buriya mwumva nyampinga nawe kugira ngo kwifotozanya nawe ajye hano, ngo wumva wamuretse akajya hagati, nta kibazo. Burese ntabwo ari cyane gute, wowe uri musitari. Okay, ntacyo, ntaribi. Twagiye, amafoto, amafoto. Mubaze mutuwe ku mashyi, mana, aho ngaho mutuwe ku mashyi, mutuwe ku mashyi. Buriya kwifotoza n'abasitari nibo bintu bya mbere. Nabaye umusitari w'2019. Okay, murakoze, murakoze cyane. Reka tuwite umunsi ni Tour of Rwanda 2019 sponsored by Skol. Nitwe nk'aba Skol turababwira ati reka tukomeze kubana turi kumwe. Murakoze, murakoze cyane.